ahibi ngibi bibereye hari kindi nanone yatsibiyemo abantu ejo bundi abaturage bari guhinga mu misozi babona abantu n'ikirombe kiri mu murenge wa Ruhunde mu kagari ka Rusekera umudugudu wa Gasura mu ishyamba rigari kandi gifite uburinzi buhoraho imbere gifungishije ibyuma bya grillage kandi hariho ingufuri ikomeye mu majwi yumvikana magahinda aba baturage bavuga ko batazirengero ry'abantu babo twarababuzi kayo tubaburira muri kampani ya nzabo mu simuye turababura turangije kubabura baje kumashaka barababura ariko baza kuvuga ngo babatse micanga babasubizamo barakinga basubiyemo kubashaka barababura burundu kugeza isaha duhagazemo abantu bacu barabuze baburi wirengera kandi aho baburiye harahara babatse ibintu barahari bivuga ko bashobora kuba barashimutiwe mu kirombe gicukurwamo amabuye y'agaciro cy'uwitwa Nzabanterura ndetse bakavuga bashize amanga ko uko biri kose yaba yaragize uruhare mu ibura ryabo ngiyi imiterere ya kino kibazo kuntu byagenze kwebwe twari turi mu rugo tuza kumenya amakuru yuko hari abantu bafatiye hano hirya mu kirombe imicanga bayinyuza hano bayivanye ku isimu none wamaze kuyinyuza hano bayivanye ku isimu tufata amakuru ko harimo abantu basigayemo tugiyeyo tumenya ko harimo abantu bacu noneho tumaze kumenya ko harimo abantu bacu dusaba ko twajya kubareba tujye kubareba turababura amasaha gari gari gukura bigeze nko mu masamoya z'ijoro sangahe imbaraga zirabura kubera n'abantu benshi bari bakageze mu gitondo cyaho tuza kuramukirayo nanone tujya gushaka hari ingabo na polisi na gitifu murenge n'abadaso turashaka abantu turababura barasaba ko byibuze bahabwa niyo mirambo yabo byibura bagashyingurwa bityo n'urujijo ku ibura ryabo rukavaho ejo bundi gitifu yaravuze ngo nakibazo ngo abantu barahari n'abatwereke kuko ari batureberera batwereka abo bantu bacu nimba barapfuye tubashingure nimba bahari nabyo tubimenye abantu batatu bo mu muryango umwe nkanjye umwana n'uwanjye none agiye arangije kugenda ngo turabizi aho bari nibambabarire banyereka umwana wanjye ari mushingure namubonye twese nanjye nibasaza banjye babiri na muramu wanjye ari bisaba yuko babatwereka nimba ari abapfu tubashingure nimba ari bazima nabwo tubabona nibatwereka umuntu wacu yaba ari umurambo yaba ari muzima bamutwereke tumubone n'umuyobozi w'akagari yaratu bwiye ngo yabwiye ababyeyi babo ngo barahari ngo hari inzira bazacamo ngo bababone aka nakarengane turababaye cyane turababaye nakarengane gakomeye umuntu n'agaciro afite ahubwo agaciro gafite izi kampani mu rugendo rutari rugufa abaturage turi kumwe baratubwira ko ariho haguye bagenzi babo ndabahadari umuntu jema turinjiriye mu mwoba bakiyemo uyu Abayobozi baje abazamu bagira gute barabihakana ko ubicyumweru kiri hiritse aba bavuga ko baguye muri iki kirombe abaturage bavuga ko nta numwe wigeze ugerageza kwerekana ubushake bwo gushakisha aho bahera bavuga ko hari ikihishe inyuma y'urupfu rwabo turatekereza ko n'abayobozi b'inama mu murenge wa Ruhunde nabo bafitemo uruhare muri abo bantu kuburwa kwabo bantu bafitemo uruhare kuko nta nzego za manuka gushaka abantu ngo zihanganisha abantu ngo mugende abantu ngo barahari umubyeyi akabura umwana we akabura umuzima akabura n'umurambo kandi yaramubuze babirimo abayobozi kuko barazaga n'uwo muzamu baramuzanye bamaje kumuzana baramubaza barangije kumubaza baramurekura bata banyura inyuma baragenda tutabije tuzi ngo abantu barahari ejo nibwo baduhumije ngo barahari nabwo n'ubu ngubu abantu twarababuze ntabwo tuzirengera aho bari none se iyo umuyobozi ahageze yahagera agacahanga akigenera agacahanga nta ruhora bahafite bafitemo uruhare muri abo baturage nabo twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Ruhunde byabereyemo umuyobozi wawo Bizimana Ildefonsi nubwo atemera ko baguye mu kirombe avuga ko bari kugikurikirana ku bufatanye n'inzego z'umutekano nk'ubuyobozi guhera ku munsi wa mbere bavuze ko abo bantu babuze twafatanije n'iyo miryango kujya mwayo masimo gushakisha nta murambo twabonye kandi aho twabonye hari dutse
nukuga ngo rero turakomeza gufatanya n'imiryango n'inzego z'iperereza gushakisha aho abo bantu baba bararengeje ariko kuvuga ko arimo baguye biragoranye kubera ko nta hantu hagaragara ko iyo simu yaba yarabidutse cyangwa se uhagaragaremo uwo murambo kuko aho iyi simu ivi kagera ku bufatanye n'imiryango n'abasanzwe bacukura mu iyo simu habaye gushakisha nta trace y'abo bantu yahabonetse. Message turayitanga cyane ni ukuvuga ngo nk'uko bigaragara abo bantu bavuga ko baba baraguriye mu iyo simu ntabwo ari abakozi ba nyiri iyo simu, nta muntu bigeze basaba uburenganzira bwo kujyamo. Icya kabiri, tukiyama abantu bajya gucukura amabuye y'agaciro badafite ubwirinzi kandi batabisabye inzego zibifitiye ububasha ngo zibanze zisuzume yuko bidashobora kugira ingaruka kwa abo bantu. Ni nayo mpamvu abo bantu niba baba baragiyemo mu buryo bugize ntawuzi ngo binjiriye he. Imiryango yabidufashije ikatubwira iti wenda aho dutekereza ko abo bantu baba barinjiriye twafatanye nabo gushakisha kuko umuntu iteka n'uw'agaciro n'uwo kubahwa. Ni ikibazo gisa naho kinjiyemo inzego z'umutekano nk'uko twazihasanze. Byaduteye kubaza urwego rw'ubugenzacyaha RIB ko bwaba bwaramenye amakuru ndetse n'ikiri gukorwa, ariko ntibyaduhiriye kuko inshuro twahamagaye umuvugizi w'uru rwego Dr. Murangira Bitsieri n'ubutumwa bugufi twamuhaye ntibwasubijwe ndetse ntiyitaba telefone. Ni mu gihe nyir'ikirombo kirwa mu majwi ari we Nzabanterura Celeste yihakana yivuye inyuma ibyo ashinjwa n'aba baturage. Uko mwabyumvishe nuko muri kubyumva nange ariko nabyumvishe ariko ikijyanye no kuvuga ngo wenda ngo naba narabajyanye rwose ibyo bintu naho binahuriye kuko kuri yose nigeze nanazayo no kuwa mbere nabwo naje ngiye gutanga raporo ku kazi dukora tugiye gutanga umusaruro tuba twabonye nabwo naje ikigoroba hafi saa cyenda. Abaturage twasanze hafi ya kino kirombe bivuga ko cyaburiyemo abagabo batatu bemeza ko atari ubwa mbere ikibazo nk'iki kibaye, kuko no mu mwaka ushize hari ikindi kirombe cy'uyu mugabo cyaburiyemo abantu barindwi barazimira. Bisa nk'aho ngo bimaze kuba akamenyero kubura kw'abantu muri aka gace kandi ntihagire ubushakashatsi kuri bo bukorwa ibyo basanisha no kuba hari izindi mbaraga zishobora kuba zibyihishe inyuma. Icyakora turakomeza gukurikirana iby'iyi nkuru inzego bireba baramutse hari icyo batangaje twazakibagezaho mu makuru ya chataha. Aha ni Rusekera muri Ruhunde mu karere ka Burera, nanjye nditanga ishatse Lionel.